za Perezida wa Repubulika kuranyezi kwa munani. Philippe Mpayimana yabanje kuzenguruka umujyi wa Nyamata agenda n'amaguru asuhuza abatuye uyu mujyi. Yari afite abamufasha gukusanya abantu bavuga cyane basaba abantu kuhurira ku kibuga aho yari yateguye kuganira nabo. Akigera kuri iki kibuga kiri Nyamata mu mujyi iruhande rw'ibiro by'akarere yabanje kwibwira abantu ubundi abagezaho ibijyanye n'amavuguru azakora mu by'ubukungu ngo nibaramuka bamutoye. Imibare y'ubukungu bw'igihugu ariko wakubaza ubukungu bw'umuryango, ubukungu bw'urugo ntabwo buzwi. Ariko iyo tujanishije batubwira yuko urugo umunyarwanda uwo ari we wese afite ubushobozi bw'ibihumbi birenga 50 ku kwezi. Hano ntihagire uzamura urutoki ambwire niba buri kwezi afite ibihumbi 50 nta kibazo. Nyamara igihugu gifite ubukungu bwinshi. Niyo mpamvu nifuza ko habaho isaranganyabukungu tukongera imirimo mu Banyarwanda, buri muntu wese akagira ikintu avana imirimo bashomeri muri hehe. Philippe Mpayimana akabahaye akanya abari baje kumutega amatwi bari hagati ya 40 na 50 biganjemo urubyiruko rukora akazi ko gutwara abantu n'ibintu ku magare. Twaduhaye inka tukanywa amata tukamererwa neza wazaduhe. Reka basubize arahari inka ariko navuga ko ibyiza biri imbere. Ako kantu ibyiza biri imbere kwe n'imisoro izagabanuka gute kusanga umucuruzi ufite wenda ucuriza ahangaha asora kimwe nuri mukabutika acuruza inyanya n'ubunyobwa bimeze gute? Ibyo namubazaga ishingira ku bushobozi n'ubukungu n'umusaruro wa buri muntu, bityo abinjiza byinshi bazasora menshi, abinjiza bike basore bike. Aha ku kibuga yamaze iminota nka 40 hanyuma yerekeza i Gashora na Ruhuha ndetse na Busoro aho yakomereje ibikorwa bye byo kwiyamamaza. Aha hose ni mu karere ka Bugesera. Biteganyijwe ko kuri uyu wa gatandatu ibikorwa byo kwiyamamaza azabikomereza Intongwe muri Ruhango, Nyanza ndetse na Rusatira. Aha hose ni mu ntara y'Amajyepfo. Ariko icy'ingenzi ni uko igihugu cyacu gihagaze neza, ntigikwiye gusubira inyuma. Igihugu cyacu gihagaze neza, ntidukwiye guhora mu bya kera. Nkuko mubibona hano inyuma yanjye gatoya niho Philippe Mpayimana umukandida ku mwanya mukuru w'igihugu aherereye, akaba arimo arageza ku baturage batuye umujyi wa Nyamata n'abandi bo muri aka karere imigabo n'imigambi ye. Akaba rero yahazindukiye uyu munsi mu gitondo. Njye ndi Fisto Felix Habineza, Royal TV i Nyamata mu burasirazuba bw'igihugu.